ukundi kuramutse mugenzi wa muhagarare umubwire ngo iyi ni bayi komeza umuramutse kandi n'ubu muramukanya mufatane muri babiri ibi bintu ko turikora uhagaze mu ijambo mukuremo haleluya umubwire ngo titukibagirwa Imana ya Isiraheli ongera umubwire ngo ntihakagira iby'isi bizagutwara mubwire ngo nubanza ntukanibagirwe umuriro uratse n'ukuri kw'Imana uzamuheze mikoro muri rubanda y'abantu batuye isi ibyo bintu bibi uzamumumenya mu gitondo apana mu mugoroba icyo ni cyambere icyakabiri ngo baneri ngo bakaza bishira mu gikoni ngo bakaja kushabura inyama zitarasha ngo bakama bazijabura bagatangira kuzifungura kandi ni igitangaza umudamu wese uri nimba umugabo wabaza gusanga mu gikoni ukore imbaraga zose umusohokana hariya mu ruyigi ushaka kumubwira ngo ndashaka ko tuganira umugabo ni ugutanga rasyo umugabo atazaja mu gikoni mwanaume anapangaka pesa wanaemea agategereza ku meza ariko umuntu w'umugabo w'imfura washa mu gikoni ugiye kugira ute mu gikoni Mamana alipanda Shilo ili yaombe Mamana alipanda Shilo ili yaombe Mamana alipanda Shilo ili yaombe Mungu ampe mtoto Nimusamuri kasagira komesa nimukuru haleluya Icyakatatu mabishiranaga abantu mwihema babada mubakasha gukorana no gusanga aravuga asengera Uwiteka aho ngaho urasoma itangiriro kandi no soma ndacho bitwa we soma hari abantu batagira za bibiri tubatabare mu rugo rwe kangahe itangiriro 28 no kuri 20 na 28 no kuri 20 yego itangiro 28 umurongo wa 20 n'uwa 21 Yakobo ahiga umuhigo ati Imana nibana nanje ikandindira muri uru rugendo ngenda akaja ampa izo kurya n'izo kwambara kazagaruka kwa data amahoro Uwiteka azaba Imana yanje bihe byose namukiriza mwene wanyu mwica umubwira ngo nta mihigo wahize uitwa kwa Samueli mama wa Elukana na mama yake uitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitoka na mama yake Ana uitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitoka na mama yake Ana
Hana, mama Hana, mama Hana. Hariho Hana nyina wa Samweli na Hana w'umupfakazi. Hariho Hana, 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 Hana. Mama Hana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe. Mama Hana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe. Mama Hana alipanda Shilo ili aombe nimuvuge ngo haleluya. Ibintu bitatu byatumye cyangwa bine byatumye nyina wa Samweli azamuka Shilo. Jandika kweli kabisa, gira mbibasige. Iyo uza gukora ikintu uzubanza urebe inyungu Imana ifite. Ukitaka kufanya kitu tazama faida Mungu iko nayo. Isoge cyose nugikora Imana ifite mu nyungu izaza vuba. Itaka byose mpamvu ndasubiza uzukora ikintu ukavuga mu nyungu ni yawe nawe umuvuka, ariko Imana idafite mu nyungu ikabikure kukabanza ugashirira. Amen. Irindu bina icyambere nuko ngo yamenye amakuru kuko Shilo Beneri ngo bakoze amarera atatu. Nimugira ngo yambere nibo bambere mu bishanye na ekonomi y'amaturo ngo bayakoreshaga nabi. Ana ngo amenye amakuru yamubwira Imana ngo Mungu nakarema riwanga mbeso mwana agenda igolola ibintu bigwa nini ne faranga kandi faranga ni faranga. Murabona abantu babarwanisha ifaranga aho mwabona. Okay, nushaka kumenya umuntu ukashaka kumumenya umuntu wari we wese ukabanagira amanya magira urusaku mu muryango mu bishanya ni kanisa musingiriza ikigega cy'ifaranga numara wamuceceka uzamumenya. Icyakabiri ukabona umuntu agira amanya uzamuheze mikoro muri rubanda y'abantu batuye isi. Ibyo bintu bibi uzamumenya mu gitondo apana mu mugoroba. Icyo ni cyambere. Icyakabiri ngo Beneri ngo bakaza bishira mu gikoni ngo bakaja kushabura inyama zitarasha ngo bakama bazijabura bagatangira kuzifungura. Kandi ni igitangaza umudamu wese uri nimba umugabo wabaza gusanga mu gikoni ukore imbaraga zose umusohokana hariyo mu ruyigi ushaka kumubwira ngo ndashaka ko tuganira. Umugabo ni ugutanga rasyo. Umugabo atazaja mu gikoni mwanaume anapangaka pesa wanaemea agategereza ku meza, ariko umuntu w'umugabo w'imfura washa mu gikoni ugiye kugera ute mu gikoni. Mama Hana alipanda Shilo ili aombe. Mama Hana alipanda Shilo ili aombe. Mama Hana alipanda Shilo ili aombe. Nimusamuri ikasagira komeza. Nimukume haleluya. Icyaka tatu mabishiranaga abantu mwihema babada mubakasha gukorana n'umusanga. Ana aravuga ngo bakuru na yeme kintu cya economy cyazanya kashaka dore ibishanye n'ibikoni bari mukurikiramo bagatangira kujabura inyama zitarasha. Umunsi wa mapati cyaka tatu iki kintu cy'usambanya ndi Ana mana n'umwana nzamusana ukeneye batu talenta. Umfitira kabiri nimuzamure bikaza. Nimuvuge ngo haleluya. Itaka
menya kuko Imana yamuzibye inda noneho yinjira muri pase aje gukora recherche iyavuze ngo tubyare twororoke none izibye inda guto yama yishigira nimugera muto nimusamu Nancy Hennessy kugitera n'ikisirikare abantu udumi kamesha none arbe tuweka bagorozoka ibitera n'ifetu isani shaka nimusabura kugitagata nimuvuga ngo haleluya aravuga ati kapasite ndimo nishawa mugore wa mbere kandi ukondo wa mbere ngomba kugira isi na suko witwa izina n'urusha nguko bawe ushobora kwitwa giti nta kibazo ukitwa maka nta kibazo ariko iyo ufite abantu bazavuga ngo nise wande waruna ugize isi umucoto kinyamurenge tuzadusakaho twagize kindoro nkeyi ariko abantu umuntu yamaze gushaka niba basura kumwagara mwisi bazavuga ngo yisho wakirage shama mama ne Teresa kaza kwamagara mwenda mahiza azaje baba pasteri mataji baba pasteri mataji ariko usanga agahungu gafite Teresa kama hizi we kama hizi ukumva uyu mutipe uwayo amagara jamfite abako babiri kabandire bakari ariko namukirisa umuntu mubwira ati tutabara kikare isi si yindi tutumenya abako gukora kugisirima kugira kugira ibisiri bageze kuri kuzomba
ndu watanu wagize n'ababyeyi ndaza kuvuga icyanyuma cyane ndaza kugusiga mu gihe ariko maze uheze n'ibintu bitanu ubitahane ubirara umunsi uzaje muri Amerika yewe nyamuneka akangiringira kagiye kuba ndaba urimo azamuka ni bande bazanibuka bazamura ikiganza muzanibuka bande shyama kuba muvuze ko muzanibuka ni mugani ibyo byaguteye zero kuhasize aya makuru muyamenye mugera afite umugabo akarangiza gupfa umugabo ati ni mutoka umuntu yagira ibishako yakora accident ati disinike ibishako satano y'ugweze kandi tumuri kwepa yene abagifite amaboko n'ukuri ni mukomere ana mashimesha wawe nuge usahagize ikende kidwese ariko ndanezerewe yame muri hano amen ni musabire bikasi ni muvuga ko haleluya ikende kidwese na wagize na nuwiteka imana yamanutse ku mugabo witwa Gedewoni mwene Yowasi imusangana umutarafayeri ukomeye kandi ngo yari yafite igitaramo cyo gusinga kandi ngo arangize gutaramitswe gitara imana ndizi umuntu izina umushamba wowe wanyine warangihaye niba uri umushamba utazukuru warangihaye uri umushamba izina ya muntu niba ngabo uri molo nyine wihaye izina uri molo atwari kapi abantu batazi bakorana wihaye amazina ke ituma malaika iramubwira ngo wa munyambaraga we sasa ukaba nitwa Yesu yamanutse ari Yesu ariko barangiza aho izina Emmanuel umusana mukomeye igitangaza imana iguhaye izina nuko bakurwanya gute bagahaguruka kumanywa mw'ijoro bataka kushobora nawe uri muzitira n'imbingu imbingu ikakuzitirira yarakuzitiriye urazitiriwe ayo ni amakuru mbatangarije abantu bose mutari mu gusinzira ngo yaye uyu mugisha nawe ngo ni nyiyasha none muri ibintu byakomeye aba bana banje ngo ntibagise ni nakubwiye ko batarasi wawe izina unyiyasha ngo bana batagahunira ni nakubesha ugandi uyu munsi wa none niba utari ufite na apeti naseza abatagira apeti bose n'izina rya Yesu Kristo ubaheze apeti ufungure mu izina rya Yesu hakosa n'ubundi wananirwa kurya ukiri muzima uzarya uri mu gitambo tugere mu rusengero zamura amaboko tuyazamura tuhimbe indirimbo tuzirimba muri korali turi umushemasi turi umudiyakoni n'ugera mu rugo umugabo arahaje ngo wabuze igitangaza uzubani wakurya Isaya yaravuze ngo nimwemera aramukumvira muzajya inziza zo mu aho mu muyaga wakuriye kurya mama tayo we abuzimisi Yeah.
hano mureke mbabwire ibintu nabonye. Umuntu yambaye kositime y'umukara, ikirato, isogesi, akamwambara isogesi, ikirato n'umukara, akambara isogesi ya jone cyangwa umwe, kumwamanya isigezi abantu bakicambara umwe. Abadamu nimuzaza kuja mu isoko mugurira abagabo bane amasogesi y'umukara. Mwabe muzi ivumbi iri hano, ngahe mugurire jone ikirepure bukumbi. Ijambo rya nyuma ry'abantu nimuzamurire ibiganza nimuvuge ngo haleluya. Yiyubakira izina ngo yiyubakira n'uzamuva mu muntu. Nawe wabonye nawe ukaza mwisajisha hakumwandebe ufite imyaka 49 yakwinjira muri 50 tukunda cyane mushye. Dore muzehe hano kumva isima ireba ngo na muzehe hano kumva bambaye n'abasore bafite imyaka 30 kubarashwe na muzehe hano muri kutima he. Oka twishira musha akona kasaminere kumuna kumwe nimusamuri bigazi nimuvuge ngo haleluya. Aravuga toke ubwo maze kugira isina kandi igitaramo nagikose reka nubakire ukomotse isi duke yubakire isina wenyine abagukomotse basige mu bana uzabubakira kuko havugwa amateka bakavuga ngo uyu nise wa runaka kubatse isi. Umugabo witwa Gisaro yangirisha kumwumva mukomere Imana bashimesha aka kasone magambo y'Imana agiye kurangiza. Umugabo witwa Yona ibintu bitatu bishimye. Ikintu cya mbere uhabwa umugisha w'Imana akaba umuhanuzi, ariko yaragize yaheza agaciro ibyo yavuganye n'Imana. Namba 2 yaragize agakora umushinga wo guhunga Imana. Yaho wahunga abantu ariko guhunga Imana utanga kumuka rurema. Ndakurahiriye nushaka ube warize nugira akigitakaza kirabandi ugashaka guhunga Imana ntibizashoboka. Abantu bo woducenga ugakata no wikaratusu ukagenda. Ariko guhunga Imana tuwoyihunga. Ijambo rya gatatu nimusamuri biganza ndashimira Yona cyane nubwo yakoze uko tuwereye, ariko ndamushimira ijambo. Niwa muhungu wa mbere wamenye kuvuga neza. Mama maze gukora research basanga ikibazo kimuriho, ariko arababwira ati none tukubwira kutisha kutwuko tukayuvwa tukubwira gute. Arababwira toke David munitupe ariko ndi sitajitupa mweye munitupe. Biblia inasema mabaharia wakamchukua wakamtupa kwa sababu hakujitupa. Angejitupa abaya Yahudi ariko akasema munitupe, mimi sitajitupa, munitupe. Wakamchukua mabaharia wakamtupa. Baada ya mabaharia kumtupa, kumbe Mungu ameteua gari samaki ya bahari ifuatile yo mumazi. Imana ibwiriza makirambere mopeti umenyereye kumira abantu no gusa none makuru na yangaye desevu wasamakiwe urika iyo stoma yawe horisi uyu munsi wano kwa mukana muka tense. Nahamu uyu mugaro ibyashakaga kukumira byose ndabicecekesheje nk'umugaragu w'Imana. Haleluya. Hari umuntu ukiri hano muracyari hano
Nikomere Imana amashyi menshi. Bwana Mungu alimtuma Yona kwenda Ninewi apaze sauti. Baada ya siku 40 Ninewi itaangamia. Bwana Mungu alimtuma Yona, Yona ukapaze sauti. Bwana Mungu alimtuma ya Ninewi ukapaze sauti. Bwana alimtuma Yona kwenda Ninewi ukapaze sauti. Baada ya siku 40 Ninewi itaangamia. Baada ya siku 40 nizani nilikuwa na watu wa mwao. Nuko hapo tukipepa tunasaga sana. Imani kazi tukira makuru. Jamaa sasa tukipata. Baada. Unataka kusema siku ya hivi. Waliposikia wakavaa magunia. alilonena na wewe. Kumbe Mungu
ivatire ya Kalumba ikutwane munda ngakuruta kama kuruna henga umuntu wese ufite ikibazo muri iki gisini batujya gusiba tujya kukishukunya mu mubande wa Satani ni musabire bitazi asaba amagambo umugabo witwa amagambo umugabo asayinuka kwishamba asayinuka mu gitanda ariko kwishamba tasayinuka amakuna Yakobo aravuga terurema hano unahita hamu buzima nusu nikindi kingi unyufu bona lala hano mambo wandabala nangaluki nili mutu unambeze donga unambe donga yamba umugabo jewe niturangiza uza kuncaho harukundu abagabo ndi bakirasuru uko navuze kandi uko navuze nk'umugabo wicaye mu njya kuri bwami bw'ijuru nda bintu byo gutangaza kuko dushobora gutangaza baba tipe nabo basigaye kuri Yuda nabo barashaka kuri Yesu ni musamuri bikazaza ni muvuga ngo haleluya idatuza uza kucaho data wakoze neza muri iki giterane hano wabadije ugasanga yarakaye akaza tureba imirazi kandi wabo ndayobogira ariko ni umukomera amashyi y'umugabo isanga cyakabiri ni mugera muri hariho ale abantu ntibazakwizera muri ale ariko muri retour uzagarukana ikintu kizatuma abantu bavuga muri ale aravuga muri retour akoresha imbaraga hari ahura na marayika aramubwira ngo ndagakuri ku yitwaga Yakobo umuriga izina riba riri guhinduka hari amazina agomba guhinduka ukoresheje imbaraga zawe nuranga papa bagakuzika mu idaho unagende sans problème sans trace uzira kintu cyo wasi ariko niwe gakorese ni mugera mu imisi asa ngofu imisi imbaraga kama wirirwa gusa kuri rudu buki aramukwingiye kirana nande na malaika bazuko aramufata aramukwingira neza anamukanya wisha anasesera musesere anamukwate anamupfumbate anamubwirete ndagakuri ku yari yamenye capacité ye na capacité ya malaika nuhura n'umuntu uzamenye capacité ye numara nawe umenye capacité ya musanguri muri capacité yo hagati uzicishe bugufi tuzana ubukaramusi okay arambwira ngo twone Yakobo kuva umusoro none ndaguhindura izina tukiswe Yakobo wiswe Israel shira inanga ni ijambo ry'Imana shira inanga sha
ikimenyetso cy'uko Imana itwijije mu mashimwe kandi idufunguriye bifuza. Amen. Subizamo muze hejuru. Ayifate yiwe narangiza tuyatse ikimenyetso kuko ahari umwijima yavuyeho twishyire mu mucyo maze siwaka ukundi kuramutse mugenzi wa muhagarare umubwire ngo iyi ni bayi komeza umuramutse kandi n'ubu muramukanya mufatane muri babiri ibi bintu uko turabikora uhagaze mu ijambo nimukubemo haleluya umubwire ngo titukibagirwa Imana ya Isiraheli ibisisi bizagutwara mubwira manu manza ntukanibagirwe umuriro ratse kuruka imanje
bashima Imana avuge ngo Mana aho aba nibo ba Mose batubwire ngo Mana turagushimiye kuko hari umwijima wukuyeho hasigaye ukabuciye inzira natwe tuzamuye amaboko yacu Umwana senga urinde gushima Mana yacu taketa Mana y'abantu n'ibintu Mana ishobora byose Mana shiza mu itorero cyawe kuko uri umukozi w'umuhanga uri umutuzi w'imitima umuvugizi wacu umusigari wacu umutabazi wacu Yesu Mwana w'Imana tuzamushima tuzamuha umukozi w'umushima no kuhimba n'isi gukora ibitangaza kandi gukora ibitangaza tuzamuye icyubahiro cyawe dushima kuko Imana zikora dushima kuko wanejeje umutima dushima kuko ubwoko bwawe bwose bwandika babashe kwakira ijambo ryawe ubundi kandi dushima kuko Imana uzibasezerane kuri twe byose turashimye kuko Imana zibisohoza azana kubyumvisha kandi bikoze ishimwe ry'imizigo ya Yesu Kristo dushime dushime kandi dushime kuko imizigo ya Yesu Kristo tugiye gutomba igisimba cy'agashinguro cyangwa amasaha yagiye oya atubutamba ndakiye okay turabasezeye musigare neza yego okay abo tuzahurira Amerika mu giterane aho muzatwa